Ndabasuhuje, njye nitwa Bankwi Bosco. Aho muri hose mbifurije kugira amahoro aturuka ku Witeka. Hanyuma iki ni ikiganiro n'ubundi Inkuru Yanjye, tunyuza kuri iyi channel ya MC Bangwi Bosco. Murakoze cyane, ndabakunda kandi mbahorane. Uyu munsi turi kumwe n'umubyeyi udafite aho aba kandi ari mu buzima bugoranye, ariko arifuza kuzagira ejo heza. Wakongera ijwiho gatoya. Nitwa Uwimana Esperance. Tugusanze mu rugo mu buzima busa nkaho bugoranye. Ese ubu buzima wabwisanzemo gute? Ya, mu muryango navutsemo, navutse nisanga turi abakene. Wavukiye mu kahe karere? Akarere ka Nyamasheke. Mu wuhe murenge? Umurenge wa Kanjombe. Tubwire nk'ikintu wicuza mu buzima utakoze, ubona yenda iyo ugikora ubuzima bwari buhinduke. Nabuze amahirwe yo kuba nakiga. Wize kugeza mu wa kangahe? Wa kabiri primaire. Icyo ni cyo kintu wicuza. Noneho nk'ikintu wari bukore mu buzima ubona utakoze, yenda wari bukore ubuzima bwawe bugahinduka. Yanza kuba narize buba bwarahindutse, ariko byabaye ngombwa nyine ko nisanga nta mibereho dufite iwacu, turi abakene. Twajyaga ari uko mama avuye guca inshuro. Akenshi ntiyanangiza n'ishuri, ahubwo tukajya tujyana yimba yapatanye, tukirirwa duhinga. Ishuri sinagiga, mbega ngumye kumurwanya nibwo yanjyanye mu mwaka wa mbere mfite imyaka iri kugera mu 10 n'ingahe. Haje nyine bigeze hagati nyine no kubera gutaha nkabura icyo njya mbona n'ubundi bidashobotse, ndabireka ndivamo, tukajya tujyana na mama guca ishuri. Uyu munsi uri umubyeyi? Umunsi ndi umubyeyi. Ubuzima bwagumye kunanira, biza kurangira ngiye mu bintu by'uburaya, ngira ngo biramira, ariko n'ubundi ntabwo byamiriye. Byanteje ingaruka nyinshi. Yenda ufata uwo mwanzuro wabitewe n'iki? Ni ubuzima bwabiguteye cyane, nk'umuntu wakurangiye aravuga ngo ahantu waboneramo ubuzima? Ni umuntu wandangiye. Waje nta kibazo. Waje uyu munsi ufite abana bangahe? Mfite abana batatu. Abo bana bafite ba papa batandukanye. Yenda ubona abo bana uko ari batatu, ni ubuhe buzima ubona uri kubategurira kugira ngo yenda igihe bazakura bazabe bariho ubuzima butameze nk'ubwo wabayemo? Kuko ubuzima wabayemo wakwifuriza abana kububamo? Ya, ntabwo nabubufuriza, ariko kugeza ubu ngubu kuba nabapangira ikizabarengera ejo ntibishoboka, kubera ko mba ndi gushaka ibyabatunga, nkashaka utwenda tw'ishuri kugira ngo bige. Icyabatunga ejo ntacyo mpanga. Bose bariga? Umukuru yiga mu wa kangahe? Umukuru yakoze icyo wa gatandatu. Yakoze. Wakwitaba uwo muntu nta kibazo. Yewe bugenda, ndagusanga imbere, hari umuntu turi kuganira nsanze mu rugo. Yego. Yenda nk'umuntu, abo bana, umukuru yiga mu wa kangahe, umuto yiga mu wa kangahe? Umukuru yiga mu wa gatandatu. Umutoya? Umutoya ni mu wa kabiri. Mu wa kabiri. Undi ari muri gardienne. Ego, kuri ubu wahagaritse uwo mwuga mubi wakoraga, uyu munsi ukora iki? Uyu munsi nca inshuro nyine, nkahingira umuturage akaba yampa ibyo 2, nkaba ntabasha kuyaguramo icyo abana bararira. Uyu munsi ukora akazi ko guca inshuro kugira ngo abana babone ibyo kurya. Ego. Ni iki kintu ubona washimira Imana muri kano kanya? Muri aka kanya nayishimira yuko yankuye mu bintu. By'ubusambanyi nabagamo. Mbega ishyira ku murongo, nubwo mbitangiye muri uyu mwaka, ariko ndi kugerageza kuba narabivuyemo. Ujya ukunda kujya gusenga? Iyi aho ndi kubirekera ndi kujya. Yenda abana bawe ayo makuru bari bayazi, yenda hari ubwo ujya ubaganiriza kuri ibyo bintu, uburyo babyirinda? Iyo mukuru njya mbigerageza. Okay. Turagushimiye kubw'ikiganiro duhaye. Ni iki wabwira abantu, abana bavutse basanga iwabo bakennye, bakavuka muri ubwo buzima bwo guca inshuro? Ni iki wowe wicuza ushobora kubwira abandi ati nyamara mwakwitwara gutya? Numva nabashishikariza kuba bakiga. Mu gihe atabonye ubushobozi bwo kwiga? Mu gihe atabonye ubushobozi bwo kwiga, akaba yakihangira indi mirimo atari nk'iy'ubusambanyi, nko kuba yajya mu rugo rw'umuntu bakabana, akajya amuhemba. Nibyo numva nabifuriza. Yego. Mu rugo abana bawe bajya gusenga? Yego, murakoze cyane kubw'iki kiganiro tugiranye, sibyo? Uyu mwaka w'amashuri, sibyo? Ntabwo dufite ubushobozi bukomeye cyane, ariko byanga bikunze niyo twagusigira ikayi wazayigurira umwana. Murakoze. Yego, Imana iduhana umugisha. Namwe murakoze cyane. Murakoze. N'ubundi azarihirwa nawe. Ubwo afite ikizamini ryari? Yarakoze? Barakoze, bategereje ko babisohora. Nyampinga, ubona uzabona amanota angahe? Ntabwo uzajya, wajya kuba nk'uwa kangahe? 19. Ukabona amanota 2 kugenda. Uba wumva nurangiza kwiga uzaba iki? Ushaka kuzaba umupolisi? Kubera iki ushaka kuzaba umupolisi? Uzajya ufasha abandi. Wow, ufite inzozi nziza, sibyo? Ufatanye na mama, ntuziyandarike kubera uri umwana w'umukene, sibyo? Ahubwo ufatanye na mama kandi ujye ukunda gusenga, sibyo? Wige cyane nk'umuntu uzaba umupolisi, ntabwo waba umupolisi utagira ubwenge, sibyo? Kora share ndetse na subscribe udutera inkunga. Njye ndi Bangwi Bosco.